Muraho neza abantu mwese mukurikirana ibiganiro kuri Ngabo Empire. Amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hose, ndabasuhuje. Rero wowe wakoze subscribe turagushimiye, nawe utari wayikora ikintu cyo gihe cyo kugira ngo uyikore, ibiganiro byacu bijye bikugeraho ku gihe gatanu kuri Kene Nyina. Rero wowe ubona ibintu bitameze neza, turakwihanganishije. Ntago buri gihe cyose ibihe biba bimeze kimwe, kandi nawe bimeze neza ujye wibuka gushima Imana yuko yaguhaye ibihe byiza. Rero ngiye kubagezaho ikiganiro, ngiye kubereka imiti y'amavangingo, ngiye kuyibereka neza yose. Ni imiti 9 ivura ifumbi, ndajya nyibabwira, ndetse harimo n'igerageza gukora kuri amibe, hakabamo n'ituma umuntu agira amavangingo amazi menshi. Niyo mpamvu nkuraritse kugira ngo ukurikirane iki kiganiro neza cyane. Ndakwereka iyo miti yose. Nindangiza kuyikwereka, nyuma y'ikiganiro wowe uraba utakurikiranye neza ngo ukirangize, urahomba, kubera yuko nyuma y'ikiganiro iyo miti nagiye nyifata utuvideo nyivuga amazina, nyivuga n'akamaro kayo, icyo ishinzwe n'icyo ikora. Ngewe ngiye kubibereka mu mafoto, ndi no kubibabwira, ariko nyuma buri muti nagiye nkufatira akavideo nkanawusobanura icyo ukora, icyo ushinzwe, icyo uvura, kugira ngo mubibone neza cyane. Bivuze ngo rero wowe utari bukurikirane ikiganiro ngo kirangire, urahomba. Ikindi, wowe utarakoze subscribe urahomba, kuko ibiganiro byose dushiraho ntabwo bikugeraho, ariko uyikoze ibiganiro byose dushiraho bihita bikugeraho kugiye, kubera yuko uhita inzogera, uhita ubona hejuru hiyanditseho yuko hari ubutumwa ufite, ko hari umuntu wapostinze ikiganiro, uploadinze ikiganiro kugira ngo ukirebe. Akaba ariyo mpamvu ngushishikariza gukora subscribe, namwe bandi mwayikoze nkabashishikariza kumva ikiganiro kikarangira, kugira ngo ikiganiro kibagereho neza cyane gatanu kuri Kene Nyina. Rero reka dutangire ikiganiro tucyanzike. Icyambere, ngiye kubanza nenge abagabo mubwira nabi abagore ngo nta mavangingo bafite. Ntabwo umugore ari uwo kubwirwa nabi, kandi ntabwo ari we wiremye, sibyo? Umugore ni uwo kubahwa, umugore yubahwe, abagore hejuru cyane rwose pe. Abagore mwubahwe, abagore mutubyara mwubahwe, abagore mushirwe hejuru, sibyo? Muri abo guteteshwa, ntabwo muri abo kubwirwa nabi, ntabwo muri abo gufatwa nabi, kubera yuko niba uyu munsi ntayo ufite, ejo uzaba uyafite, kandi si wowe wiremye. Ikindi, yamenye yuko utayafite kubera yuko yafashe umubiri we akawinjiza mu wawe, sibyo? Se iyo abatinjiyemo yari kubimenya, ariko yinjiyemo yumva n'ubwo buryohe bwawe. Niyo mpamvu mbabwiye ngo bagabo, iki kintu mugicikeho, kuko ushobora no gusanga abo bagore bafite amavangingo bayafite, ahubwo ukaba utazi no kuyashaka, sibyo? Nyabuna icyo kintu mugicikeho mwabagabo mwe, kuko hari igihe uzasanga uwo mugore wirirwa utoteza ngo nta mavangingo agira, akaba yaramuka yahundi kugira ngo arebe koko niba ntayagira, yamuha, ahubwo uwo wundi akamenya kuyacukumbura, ugasanga umugore wawe ahubwo afite amavangingo arenze n'ahakenewe, ahubwo ugasanga ni wowe kibazo. None ntuzaba umwaye. Umugore rero ni uwo kubahwa, umugore ntabwo ari uwo gutotezwa,
abagore hejuru cyane, sibyo? Abagore muri abana beza, muri abo kubahwa, muri abo kubwirwa neza, kuko iyo ubwiwe neza utanga keya rwose, ukazitanga na bya bindi byose ukagira ute, ukabibona. Ambo, ikindi nagize ngo mbwire abadamu, buriya hari ikintu abantu batazi, ndagira ngo nkibabwire ngisobanure. Wari uzi yuko iyo umugore umusomye ugakora icyo bita tirirange, hari ababyita kurya iminwa, hari ababyita kurura ururimi, wari uzi yuko iyo umusomye uhita umenya yuko uwo mugore aryoshye cyangwa ataryoshye? Icyo kintu ntago mwari mukizi. Iyo usomye umugore wumva ko aryoshye cyangwa ataryoshye, uhita ubimenya, urabyibwira. Ni ukuvuga ngo umuhanga wo kumenya umugore uryoshye aramusoma agahita abyumva. Mwabyumvise? So rero namwe mwabagore mwe, kugira ngo mutange umusaruro, muryohere abagabo. Shobundi icyo kiganiro nagikozeho, ariko reka nongere mbabwireho gakeya, ndetse nayo mavangingo aboneke. Hari ibintu mugomba kurya. Icyambere, watermelon hejuru cyane. Niyo kaba ka watermelon gatoya k'igihumbi cyangwa icy'atanu, mu cyumweru ukakigondera ukakarya, uba ukoze umuti. Icya kabiri, ntukarindire kurya ibiryo bifite bya bintu bitukura baba baguze, ntabwo ngiye kubivuga mu mazina, simbyamamariza, ahubwo mujye murya ibirimo inyanya, mushiremo n'amavuta make, ntimwirirwe muragira amavuta menshi. Kandi ikindi, mu gihe uri guteka ibiryo ugiye gushiramo inyanya, fata urunyanya rumwe ururya ari rubisi. Wa mugore we, niba udafite amavangingo ukaba utarya urunyanya rubisi, uragira ngo uyabone hehe? Tubwizanye ukuri. Ikindi, niba ugiye guteka ka karoti, wagahekenya ari kabisi, kagutwaye iki? Gahekenya ari kabisi kugira ngo kagire n'ibyo kavura mu mubiri wawe. Ikindi kintu ngiye kubabwira gitumaga umuntu agira amavangingo, umva, genda ushake puwavuro, byibuze wihangane ujye urayihekenya ari mbisi imwe ku munsi, kandi gato kagura senkani ugahekenya. Niba ufite ubushobozi ugure yayindi igura 100 uyihekenye, sibyo? Uyihekenye. Noneho ikindi, ku bijyanye n'imirire, ibiryo ugomba kurya, niba watetse agatoki, gateke wikubitamo ibivuta byinshi, ugerageze ushiremo n'imboga rwatsi, wumve ko uriye. Wikwiyahuza kurya ibishimbo, teka agatoki ushiremo umunyu, ndetse kabe karimo imboga rwatsi urye. Amavuta atekuba menshi, ukatiremo n'utunyanya, urye utwo tuntu tworoshye. Niba ari uturayi, tube turimo amazi, ukatiremo izo nyanya, ushiremo n'izo mboga, wirire. Byaba bitarimo amavuta, byaba birimo amavuta ariko atari menshi, ibyo bintu biratanga umusaruro kuruta bya bindi mwirirwa murarya bitagira umumaro. Ikindi ugomba kumenya, sibyo? Gerageza ku munsi ujye unywa litiro 3 z'amazi. Ese utanywa amazi, nta mazi unywa, uri kugira ngo bagukuremo ayavuye hehe? Waba wumye ku buryo uba wumye nk'urukwi, amazi ukayabona hehe? Sibyo? Gerageza ujye uranywa amazi, sibyo? Icyo ngicyo ntitucyumvikanyeho, Ikindi kintu nagiraga ngo mbakumbuze, ujye uragerageza uhekenye ubunyobwa bubisi, kubera yuko ubunyobwa bubisi butuma umuntu agira ubushyuhe mu mubiri,
butuma umuntu yumva ashaka gukora imibonano buri gihe, sibyo? Kandi ikindi, waba uri umugore iyo ugiye kurangiza, urangiza neza bikuryoheye. Waba uri umugabo iyo urangije utanga amasohoro afatika afite ingufu aryoheye umugore, kandi nawe ukumva ufite ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, sibyo? Ni umuyobora. Ibyo bizagufasha kubaka urugo rwawe neza cyane. Murumva ko bifite akamaro ibyo ngibyo byari ibyo mbaye mbabwiye by'ibanze byagufasha kugira ngo amavangingo aboneke. Noneho hari ikindi kintu musuzugura gituma umuntu agira amavangingo. Genda ufate ibidodoki, ujye urabikatira mu safuriya, ushyiremo akunyu, ucanire, wirire, sibyo? Byibuze ku munsi urye nk'imikeke 4, wirire. Wariye kaga poivro, ugahekenya urunyanya, ukaba wanyweye amazi, ukaba wariye ikidodoki, ndetse n'iyi miti ngiye kubereka warayikoresheje. Shape, amazi urayabona rwose, urayabona amavangingo urayabona, utange umusaruro, sibyo? Ngaho rero twagiye kugira ngo mbereke iyo miti nanayibabwire, sibyo? Icya mbere, umuti wa mbere ni imvura idahita. Imvura idahita murahita murayibona ku mashusho, ndahita nyibereka. Noneho umuti wa kabiri, hari igihe usanga wenda barakwangirije utabizi. Mu byo ugiye gukora, gerageza ushiremo ikibabi kimwe cy'ikirogora. Ikirogora nacyo urahita ukibona cyanditseho ngo ikirogora, sibyo? Umuti wa gatatu ni umufumba barya. Nawo urahita ubona, uraba wanditseho ngo umufumba, sibyo? Umuti wa kane ni agashikashike ko hasi gatoya, ariko tukunze kwita akanyamasazi. Ibyo byose ndabyandikaho, nandikaho ngo agashikashike gato, nandikaho ngo n'akanyamasazi. Murahita mubibona neza cyane. Umuti wundi wa gatanu ni umuti bita umuyobora. Nawo murahita muwubona, ndawubahereza neza cyane. Umuti wa gatandatu ntago nzi ngo iwanyu muwita ngo iki. Twebwe tuwita mutemba nshyushyu, mutemba amazi. Urumva? Ku buryo umuntu agira amazi rwose, amazi. Naho ugashiramo ikibabi kimwe ugiye gusekura. Noneho ndabereka n'umuti, ndabereka n'umuti bita idoma. Inkwavu zirawukunda cyane. Murawubona, nawo uvura ifumbi. Noneho mbereke n'uwo bita munyu w'inyamanza. Ariko namwe mwumva iryo zina, munyu w'inyamanza. Murabizi inyamanza ni akanyoni keza gahora kameze neza cyane, gakunze kuba kari kwikinira ku mazi. Akanyoni keza cyane bakunze gutakagiza ngo inyamanza iranyerera ntiyona. Munyu w'inyamanza, inyamanza iragakunda. Nawe ba munyu w'inyamanza, umugabo wawe w'inyamanza weho umubera umunyu, aze agukunde, akumve nawe umwumve. Nicyo muba mwarashakaniye, sibyo? Nyabuna nimugerageze
iyi miti ifite akamaro, iyi miti ni ingenzi, ni ukugira ngo urugo rwanyu rube urugo rwiza, urugo rutemba inshyushyu, sibyo? Urugo rutanga umusaruro, sibyo? Nicyo kintu muba mwarashakaniye, ntago muba mwarashakanye kugira ngo umwe ananize undi. Niyo mpamvu natangiye abagabo ndi kubiyama, sibyo? Kugira ngo bajye babafata neza cyane. Rero murakoze, ikiganiro cyacu ni ahangaha ndangirije ndi kubereka amafoto, ariko noneho hagiye kuzaho utuvidewo nitwo dukurikiyeho ko kubereka neza akamaro k'iyo miti ndetse n'iyo miti iyo ariyo. Mukomeze mukurikirane, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe, sibyo? Mukomeze murebe neza utwo tuvidewo kugira ngo mumenye natwo icyo dusobanuye icyo ari cyo. uyu ni umunyu w'inyamanza niko bawita. Uyu nguyu nayo, iyi ni imvura idahita. Nizere ko muri kuyireba neza. Iyi ni imvura idahita, imvura idahita. Iyi yose ni imiti ikoreshwa mu gushaka amavangingo. Iyi ngiyi rero, iyi bayita idoma, n'inkwavu zirayikundaga idoma. Iyi nguyu rero nawo ni umuti, nawo ukoreshwa mu mavangingo, murawubona neza cyane. Ndagira ngo ntihazagire umuntu wongera kwibesha kuri iyi miti, n'ujya uhura nawo ujye urahita uwumenya. Icyatsi ni cyiza cyane, murabizi ko n'abakire bakunze kuba babifite mu mavazi. Uyu ni umuti ukomeye cyane ku mavangingo. Uyu nguyu nawo uwuvangamo ukawuteka. Iki nacyo murakizi yuko abantu bakunze kukigira muri ntuza, mu mavazi. Iki ni cyiza cyane, gituma amavangingo yisuka akaba menshi cyane, kabisa menshi cyane. Nacyo murakibona. Uyu nguyu ni umuyobora, nawo murawubona, ni umuyobora nawo utuma amavangingo yisuka, ugakiza n'ifumbi. Murumva ko bifite akamaro kenshi cyane. Dore ko uyu nguyu wo nta muntu utawuzi. Uyu nguyu bamwe ni akanyamasazi cyangwa se agashikashike gatoya. Agashikashike gatoya. Uyu nguyu rero nawo ni umuti mwiza cyane ku mavangingo, ukiza n'ifumbi, ukiza ifumbi, sibyo? Ngaho murebe iki ngiki cy'icyatsi. Iki se hari umuntu utakizi? Iki ngiki, uyu ni umufumba. Uyu ni umufumba, barayirya. Uyu nguyu ku mavangingo ukoraho rwose, ubundi gakisuka, sibyo? Rero niyo mpamvu nabiberekaga. Iyi ni imiti myiza cyane cyane. Rero aka gati gafite utu tubabi tumeze gutya, mujye murakitaho. Aka ngaka nako gakiza ifumbi ndetse kakanarwanya amibe, kakanavura muri amibe. Kani keza cyane, iyo ukavanzemo nako bihita bigira umumaro. Iki rero nacyo ni rurangiza. Iki cyitwa ikirogora. Iki ngiki bagishyira mu mirima yarozwe ikera. Iki murakibona, iyo ugiye guhinga uba wasekuye, ukagenda ukavanga n'amazi ugatereramo. Yego. Noneho ukundi kuntu wabigenza, iki ngiki iyo bakuroze ugahita ugisekura ukanywaho ibiyiko bibiri, gihita gihagarika ibyo bintu. Ikindi, iki ngiki rero hari igihe abagizi ba nabi bakugirira nabi, ugasanga wabuze amavangingo kubera kukuroga. Rero iyo ukivanze n'iyi miti yose mberetse, ni ukuvuga ngo ya yindi y'ifumbi, ya yindi isanzwe izana amavangingo, ni ukuvuga ngo bihita bitanga umusaruro. Murumva rero ko tuba tubitayeho cyane.
mwayibonye neza iyo bita mvura idahita. Imvura idahita ni iyi rero, ntimukongere kuyibeshaho, ni iyi ngiyi.